ariko nk'ubwo aho niho muri kwigira muravuze ngo tugaruke ahubwo yes akavuga ngo ninyitware burundu ishuri nahitandire we ntabwo yereka ikintu cya mbere mukurikiza ari ukwegera radio mukumva ibyo yigisha twaje kwiga nicyo kintu kibaza ngo nibiga mbona uyu ngo yarirukanse ngo ihene twakuze kaze kare kwangiza hanyuma se kumara wazi To study time, a televised home learning program. Exercise. Number 2. Number 2. Tubira gicika gice kugira imana. Wewe wiga nyine wewe. Ni yatu. So umuntu azajya hano nta gapasi ntaki inyoni iruhande rumwe zirarira urundi ziboroga va se mupe ese muko ufite ibibazo byakurenze ko ndabona ibibazo ufite bituma wiyumira ntucane umuriro ngo ushyireho inkono ku ziko hakiri kare ni ibiki ega burya uzikora nakubwiye ko ari umushaka kuba nakuganiriza yego nyine bari abahungu bahita baturugoye nyine se nibyo urimo kwibazaho ibyo biba bigarutse nyine nkabitekerezaho ese kutangisha inama inka turi kumwe inka si koko shati nta bintu by'agapasi ahangaha inyoni zirarira ruguru iriya izindi zizikiriza ibi nibyo koko bituma umuntu yiga neza mupenzi mwana se waje gutera intebe ahangaha kugira ngo mbe nicayeho ngiye nyine basobanurire twa tuntu tw'amapurorofomu ku bintu byose ngenza Zuko ibaze noneho mukecuru nahamagara papa mubaza ngo ukuntu twiga bimeze gute uriya mukecuru azadushyiramo imiyaga bivuze ko ngaho nyine twagiye kaduhere ku maverb verb amavabs aga verb bijya mu bwinshi c'est verbes oya verb ni mu gifaransa nyine verbs nyine ni okay verbs verb iri verb verbs ni nyinshi yes verb to drink kunywa yes uguvuze ngo ndashaka kunywa amazi I want to drink water I want to drink water yes ibibazo ufite udashaka kungisha inama ndi umubyeyi narakubereye izuba ngo tubishakire igisubizo ni ibihe ubwo ubutegereje kuzabwira ndi wundi ndabona uyu munsi ufite akazi kenshi reka buriya gushaka umwanya uhagije twese twabiganira ntukajye mpisha amabanga none se ubu hari umuntu uhisha uhishaho ubu ntabwo ndi umubyeyi wo kugira inama koko urabona ukuntu wifashe nyine mfite akazi kenshi uyu munsi reka banze ngira ibyo ntunganya gusezeranyije ko ari mu Rwanda aza kukuganiriza noneho verb to sleep kare iyo ngiyo buyisimbutse sleep yakakanya iyo ngiyo turayikora ari nijoro bugiye kwira verb to do yes to do I'm doing I was doing a doing umva kubwire iyo umuntu iheranye ibibazo arasara kandi iteka iyo nkurebye mbona ufite ibibazo byakurenze kaburiya nuzo
kubona kare nawe nahugutse tumaze tukabiganira birambuye. Kamanze nyamure bino biri hano ko hari ikintu nkeza. Aha nyihera ku gakapu nigire kwihahira n'ubundi niho ndaringiye. Uriyumvira ntuvuga ntukoma, reba ukuntu bumeze, urateka ugashiririza, ufite ibibazo byinshi cyane. Unyikishije amatsiko ariko ndaje ntugire ngo ndatinda. Nta kibazo turaza kuganira. Reka nigire ku gasoko. Good. I'm doing. Ndimo gukora. Yes. Uvuze ngo narakoze. I was drinking. Oh yeah. Aguvuze ngo nasoje. Nicya nakoze. I'm done. I'm done. Yeah, nabikoze. I'm done. Yes. I'm done everything. Ntabwo ari ngombwa everything. I'm done. Hey. Simple as that. Oya, ibyo nibyo mu wa gatatu. Twege mu wa gatandatu turatubwiye. I'm done. Okay, nga. Conjugate verb. Ibyo nibyo mu Gifaransa. Okay. So, verb to tolerate. Verb to tolerate. Ako toilette. Va. Naka toilette. To tolerate. Ako njyana neza mu wa kabiri. Izo ngizo ni iz'abana. Gira verb to buy. So gusenga. To buy. To buy ni ukugura. Buying. Buy. Vuga ngo naguze. Ujya kuvuga ngo naguze imyenda. Pool. Swimming pool. Verb to pool. Pool. To pool no swimming pool. Ngo nyine swimming pool. Verb imwe. Okay. Yeah. Sando ngiyo mbeshye pe. Reka tubyorere ibya verb. Tujye muri gushyira mu plural English. Singular and plural. Okay. Yes. A cow. A cow bed. Ako ipinga wise. A cow. Ahubwo cows. Ari nyinshi. Oh yeah. De. Hano hari A, shiraho de. The cow. Yeah. Ibintu nako byaba ari. Nibyo. A cow. The cow. A cow. Ako ni cowboy. Cowboy. Yeah. Okay, cowboy. A cow. Ugeta biba Cowboy. In plural. No. Ntabwo ibintu byaba ari. Okay. No. Andika artist so muhanzi. Yes. Mu bwinshi bitabiba chorale. Ni chorale ibyo. Choir. Guni in English choir. Yes. In plural form. Artist bigata binduka choir. Aha. Nibyo. Hakaza city mu bwinshi bari country. Nyine si umujyi se. Citizen. Ongeraho zeni yonyine. Abahungu bawe baraho rwose bameze neza, reka baraje babona inka barishima, bakunda inka cyane. Bakunda ibijumba se ko ari byo basanze byeze, ubu nibyo barya barabikunda cyane. Ngo kwiga yewe sinzi ko hari icyo bazungukira ahangaha ku bijyanye no kwiga. Mbona basakuza basahinda. Reka sinzi, reka ngo mupenzi muvugane agusobanurire, mba numva bavuga ibirimi by'amahanga wo kabyara wese, ngewe ibyo bintu mba mbyumva. Uzaza kubareba oya disi w'intwarira abana, ndacyakeneye ko bamara irungu. Oya reka abana, none si igihe cyo gusubira mu mashuri cyari cyagera. Barahakunze cyane, usanga bashaka no kujya kumfasha gusarura imyaka muri iyi mpeshyi, ariko nyine ubona batabimenyereye, bikundira inka bashaka no kujya kuziha amazi ngo zimwe, ngo bazajya bazitekera icyayi. Reka mbaguhe ngo uzohereze isukari yo kujya bateka icyayi cy'inkara. Dore banze kukuvugisha rero. Ngo reka banze kwiga baraza kugutelefona. Ariko se wazansuyeho, ariko ntuzaze uje kubatwara.
nyine uzansure uze ubasure ari kugende mape ndavugisha se Gukura mu mayi.